Ndabaramutsa bene data, ndabaramutsa muri gitondo, mbifuriza amahoro y'Imana. Uyu munsi Imana yashyize ngo twishime twese, tunezererwe muri yo aho turi hose, mu byo turimo byose, mu byo turi gucamo byose, haleluya, mu byo turi gukora byose, ngo tunezererwe kandi tunezererwe mu Uwiteka. Haleluya. Uyu munsi rero turacyashima, turacyahimbaza Uwiteka, turacyavuga ineza y'Imana, ibigwi by'Uwiteka. Imana ni nziza bene data, uko biri kose Imana yacu ni nziza. Haleluya, haleluya. Imana yacu ni nziza, ngo yahozeho kandi iriho. Haleluya. Hari ntabwo ishira, ntabwo ihinduka nk'ibihe. Haleluya. Ni Imana iriho, ni Imana nzima, ni Imana twakiriye, ni umubyeyi wacu. Njye ndacyashima, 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 ndacyashima no ku buzima bwanyu bene data, ni ukuri ndacyashima no ku buzima bwanyu. Mbwira Imana, Imana warakoze, warakoze ku bana bawe, warakoze ko muri byose uracyabahagazeho, urabazi, uri kumwe nabo muri byose. Haleluya, ndashima. Haleluya. Uyu munsi rero ngo tuganire ku ijambo riva muri Zaburi 149 umurongo wa 3. Haravuga ngo bashimishe izina rye imbyino, bamuririmbishirize ishimwe, batambira ishako, batengerera inanga, batengerera inanga. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngo bashimishe izina rye imbyino. Urumva ko niyo ubona umuntu abyinira Imana, burya bene data ntimugaseke cyangwa se iki, hari igihe wibuka, ndi kuvuga mu kwibuka ko maze iminsi mbivuga, wibuka aho Imana yagiye kuvana, icyo wakora ukavuga ati Imana ndakuririmbiye, ndakubashye, nguhaye icyubahiro, ukanabyina nti nta wundi nabyinirira uretse Umwami Yesu Kristo. Haleluya. Ab'isi barababyinirira, abami bakababyinirira, kandi kuko imitima yabo ikishima. Haleluya, haleluya. No mu makwe abageni barababyinira bakishima. Haleluya. Noneho ibaze Umwami w'abami, iyo ufashe umwanya ukavuga Imana niwe ndi kubyinira. Haleluya, uyu mudiho ni uwawe nta wundi, kubera ko ibyo wakoze birarenze, kubera umwuka ndi guhumeka, kubera imigambi ufitiye, reka nkubyinire kuko nta wundi ufite ijambo rya nyuma ku buzima bwanjye. Haleluya, ukabyinira Uwiteka ngo bashimishe izina rye imbyino. Haleluya, bamuririmbishirize ishimwe, ngo batambira ishako, batengerera n'inanga. Haleluya, haleluya, haleluya. Praise God, haleluya. Muri Yeremiya 31:13 turavuga ngo maze umwari azishima abyine. Oh, maze Oruga azishima abyine. Maze kanaka, haleluya, mama kanaka azishima abyine. Papa kanaka azishima abyine. Maze umushumba kanaka azishima abyine. Cyangwa se umu business man cyangwa se umudamu azishima abyine. Bivuga ko mu byishimo byacu, haleluya, Imana iba yaduhaye harimo kubyina. Ubyinira ndetse ubyinira Imana, utavuga Mana warakoze kuko waraho wankuye ku cyavu nyicara n'ibikomangoma, wampaye agakiza, ukabyinira Imana. Haleluya. Nawe uzivuga uti rero maze Oruga ushyireho izina ryawe azishima abyine. Haleluya. Ngo abasore n'abasaza bazishimira hamwe, kuko umuborogo wabo nzahindura umunezero. Haleluya. Ngo kandi nzabahumuriza mbatere kunezerwa mu kigwi cy'umubabaro wabo. Iri ni ijambo ry'umuntu, niryakire we nyiraryo mu izina ry'Umwami Yesu Kristo. Ngo umwari ngo azishima abyine, abasore n'abasaza bazishimira hamwe, ngo kuko umuborogo wabo nzawuhindura umunezero. Haleluya. Bivuga ko niba umaze igihe uboroga, niba umaze igihe ukomeretse, niba umaze igihe uca mu bikomeye, ngo Imana hari ibyo byose ngo bihindure umunezero, ngo kandi ngo igahumuriza, ngo nzabahumuriza mbatere kunezerwa. Bivuga umunezero nta handi uva, ibyishimo ntabwo biva ko ufite amafaranga menshi, hari umuntu uzi cyangwa iki. Ibyishimo nyabyishimo n'umunezero nyamunezero uva ku Uwiteka. Niyo mpamvu iyo utekereje rero hari ibyo byose ushimira Imana, ukabyinira Imana. Haleluya. Ukanga umwari ngo azishima abyine. Hari nawe mupapa we uzishima ubyine, kuko wa muborogo, haleluya, Imana ihundiye umunezero. Haleluya, haleluya, iwuhindiye umunezero. Imana ikaza igiye kuguhumura, Imana igiye kuguhumuriza. Haleluya, ikagutera kunezerwa ngo mu cyimbo cy'umubabaro wawe, mu cyimbo cy'agahinda ufite, mu cyimbo cy'ibintu uri gucamo. Haleluya, Imana ikajya gute? Ikagutera kunezerwa. Niyo wumvise ijambo nka rino, cyangwa se ngewe nkumva ijambo nka rino, oh, niki cyambuza kubyinira Imana mbega? Ubwo iri jambo ni ubuzima. Haleluya. Bibiliya iratubwira muri Samweli wa kabiri ibice 6 urenga umurongo wa 14, bari kuvuga Dawidi ukuntu yabyinnye. Haleluya. Ngo Dawidi ngo yiyerekanye imbere y'Uwiteka aca ikibungo, ngo kandi yari yambaye ngo ifedu y'igitare, ngo yarabyinnye arabyina. Haleluya. Igihe ngo umuryango wa Isirayeli wose bazamuye isanduku y'Uwiteka, ngo biyamirira bavuga amakondera. Haleluya. Ngo bakinjiza isanduku y'Uwiteka mu rurembo rwa Dawidi, ngo Mikali mwene Sawuli ngo arungurukira mu idirishya, ngo abona umwami Dawidi arataka ahamiriza, ngo ataraka ahamiriza imbere y'Uwiteka, ngo ahamiriza imbere y'Uwiteka. Haleluya. Ngo amugahira mu mutima. Haleluya. Umva ko Dawidi ntacyo byari bimubwiye, icyo yari umwami, ariko ngo yagira gute? Yarabyinaga, abyinya abonye isanduku y'Uwiteka yinjiye mu marembo yiwe. Haleluya, haleluya. Ngo arabyina ku buryo ngo umudamu we Mikali yagize gute se? Yatangiye ngo aramunegura ku buryo amaze asoma. Haleluya. Aramunegura. Haleluya. Aramunegura aramubwira ati se ubugena kuri imbere y'abagaragu bawe n'abaja bawe. Haleluya, haleluya. Aramunegura ngo maze ngo Dawidi aramubwira ati, haleluya, umurongo wa 20 ubwo niho nageze, ngo uyu munsi ngo mbega ngo si ngo uyu munsi k'umwami wa Isirayeli yabaye umupfasoni, ubonye ko ngo yiberuriye imbere y'abaja n'abagaragu be nk'umuntu utagira umumaro, iyo yibeyura adafite isoni. Kuri uyu mudamu yabonaga ko Dawidi kubera ko hari aho yari afite, yari umuntu ukomeye, atashobora kubyina abyine nk'uko yabyinaga, ariko yari azi impamvu abyina. Burya hari igihe umuntu aba afite impamvu abyina, ukabyina ni haleluya, ukabyina. Hari abantu bose, uriya arabyina iki? Uriya arabyina iki ko ari ingumba? Uriya arabyina iki ko atarashaka? Uriya arabyinira iki? Haleluya, ko ibi n'ibi n'ibi bimeze gutya. Haleluya, nabo bakakugaya. Ati wabonye ukuntu yigaraguye muri cace, n'ibibazo ameze igihe arimo, n'uwo abana be batari kwiga. Umva ibyo byose abantu bakakureba, ariko wowe mu mutima wawe ukamenya ko uri kubyinira Imana, ari aho yagukuye, ari aho ikujyanye, uri kubyinira Imana. Haleluya. Yavuze ngo ibyo nibwira kugira ni byiza ntabwo ari bibi, uri kubyinira Imana. Haleluya, haleluya. Yagusimbuje rwa rupfu, uri kubyinira Imana bene data. Haleluya. Niwo yaguhaye ubuzima igihe utari ufite ubuzima, yagukuyeho isoni igihe byagomba kukugira isoni. Haleluya, haleluya. Ngo Dawidi aramusubiza ati Mikali, nabikoreye imbere y'Uwiteka wantoranyije. Haleluya. Bivuga ko kubyina kwacu, guhimbaza Imana yacu, ntabwo tubikora kubera abantu, tubikorera Uwiteka bene data. Ngo nabikoreye imbere y'Uwiteka wantoranyije, akandutisha so n'urubyaro rwe rwose, akangira umutware w'ubwoko bw'Uwiteka ari bwo Isiraheli. Nicyo gituma nzajya niyereka imbere y'Uwiteka, nicyo gituma nzajya mbyinira Uwiteka. Umva ko yibutse ahantu yamukuye, yibutse abantu yamusumbije ijambo, yibutse ahantu Imana yamukuye abona bidashoboka, ariko ngo Dawidi ngo aramubwira ati nabikoreye Uwiteka, mbega natambiriye Uwiteka, nabyiniye imbere y'Uwiteka wantoranyije. Natwe twaratoranyijwe. Niyo mpamvu buri gihe mvuga ngo dufite impamvu nyinshi zo gushima, nyinshi zirenze n'ibyo nawe uzi, nyinshi. Hari Imana yadutoranyije muri byinshi, Imana yacyaduhagaritse. Haleluya, haleluya. Hari indirimbo nkunda ngo utagushima yaba yitwa uwande, utagushima yaba akomoka kwande, utagushima yaba yitwa nde, utakubyinira yaba yitwa nde Mwami Yesu Kristo, haleluya, utakuvugiriza inanga yaba yitwa nde. Haleluya, haleluya, yaba yitwa nde. Ushimwa Mwami, shimwa Mwami, ukwiye gushimwa. Haleluya. Bene data, ndanezerewe ngewe cyane umutima wanjye, kandi uyu munezero ni wowe, mbega ni amahitamo, kuko Imana yatubwiye ko ijambo ryatubwiye ko Imana yonyine umuborogo wari ufite cyangwa se nari mfite yahinduye umunezero, iduhumuriza. Haleluya. Ikadutera umunezero mu kigwi cy'umubabaro, ikadutera umunezero mu kigwi cy'umubabaro. Uyu munsi rero uzamura amaboko, uhimbaze Uwiteka, ubyinire Uwiteka. Haleluya, haleluya. Ubyinire Uwiteka, ubyinire Uwiteka. Uza ushyire ya letre, haleluya, baguhaye kwa muganga, cyangwa se iri kukwirukana, cyangwa se y'amashuri ya minervari z'abana, cyangwa ibyo, uyishyire hasi maze uyizenguruke uvuge uti Imana uyibyinire koko, ni wowe mbyinira, kuko ibi byose birimo, ibi byose ntacyo bimbwiye, nta bwoba mbifitiye, kuko nzi neza kuri Imana ishobora byose, nta kikunanira. Maze ubyinire Imana, uyirengagize ibyo byose biri gutuma utaradusinziriye, uyirengagize ibyo bitekerezo byose, hari ayo makuba yose, hari izo ndwara zose, aho guta Imana ni wowe kubyinirwa nta wundi. Haleluya, haleluya. Ngo mwarazishima byine. Haleluya. Umumama azishima byine, Oruga azishima byine, umupapa kanaka azishima byine. Haleluya. Tuzishima tubyine, kuko Imana yacu ariyo kunezererwa. Imana ibahe umugisha, Imana ibakomere. No muri iki gitanda urimo urwariyemo utabasha kunyeganyega, umva zamura ukuboko uti Imana ni wende kubyina no muri iki gitanda, kuko urashoboye, kuko nzi neza kuri Imana nziza. No muri iyo nzara ubuti Imana ni we mbyinira, nta wundi, nta wundi, nzi ko ari wowe wankura hano ukangeza ahandi hantu. Haleluya, nguhaye icyubahiro muri byose, muri byose, muri byose. Utumbire, ubyinire, uhimbaze. Haleluya, Uwiteka Imana yacu. Yari Pastor Rwanda, ndabakunda cyane, murabizi. Ni ukuri kino cyumweru kiranezeza cyane, nanezerewe muri iki cyumweru, kandi nezerewe no ku buzima bwanyu. Nzi neza ko hari icyo Imana izakora mu buzima bwanyu. Igihe muteje, mbega muzatera umugongo y'ibintu byose muri gucamo, ubundi mugahimbaza, mugashima, mukabyina, mukaririmba, mukaririmbira Uwiteka, kuko he deserve it. Arabikwiriye, arabikwiriye, arabikwiriye. Musangize no jambo n'abandi hirya no hino. Yari Pastor Ruga. Amen, amen, amen.